Neza. Mukomere, mukomere. Muraho? Yego. Muraho nawe. Amakuru yanyu? Uri guteka ko umugore wawe ararwaye? Wawe mudamu ntabwo arwaye. Byagenze gute? Mudamu ntabwo bizi se ko akuriwe. Ko tumasa nk'uwateka. Ubuzima mba ndi kumufasha. Umudamu ukuriwe hari ibintu aba adashoboye, hari igihe aba ananiwe aryamye. None se ndi tuma uteka adateka? Ntabwo ari ibintu bikomeye. Cyangwa ahubwo Ntabwo ari ibintu bikomeye, ni cyangwa amazi ngo igikoma cyiza. Wanyweye wariye ibijabururo ntiwabimenye. Oya, Iyi oya, nasi oya. ituma umuntu atakegerana n'ibana hano ngo kuziko wenda abe Oya, oya, abe sigaho. yanategezamo. Sigaho, Ntabwo sigaho, sigaho, kuko sigaho. Oya, ibi ngibi nabyo. Ni ibintu umuntu wese yakora. Ubwo erega ubundi umudamu ukuriwe n'umugabo we biterwa n'ubwumvikane bw'umugabo n'umugore. Ubwo nyine bivuze ngo wahise uhitamo kugira ute? Ubu araryamye, arananiwe, ari ahantu avuye. Ndavuze ati kanshyira amazi y'igikoma nshirisha agakoma. Ahubwo ni karibu mvuye nicara kwa aka gatebe. Murakoze cyane. Burya bwose ushatse ni biriya. Oya, si ukuvuga ngo ni biriya, ni inshingano y'umugabo mu rugo rwe, urumva? Urabona umudamu ukuriwe hari igihe aba ananiwe, wenda avuye kwa muganga kuri randevu ye, akavuga ati: "Rwose chéri, mfasha." Urumva rero ntabwo ari ibintu bikomeye cyane, ntabwo byari byo kuvuga byandi byo hanze ngo umugabo ngo yagiye mu gikoni, ngo bamuhaye ngo ibijaburiro, ngo bamuhaye, numva bavuga ngo ni ibihwaga, ni igihwagari. Icyo bita uburinganire. Uburinganire. Gufashanya n'umudamu wawe mu rugo. Hari ikiba gitangaje gusa nyuma yabwo ubuzima buzakomeza bute? Ku bigendanye n'iki? Nta bindi by'urugo wenda, ibihe bizaza n'ibihe bizakurikira runaka, ko mu by'ukuri madamu yabimeranye neza. Nta kindi kibazo kirimo, ni uko yavuye kwa muganga, yagiye kuri randevu. Umunsi wose. Aravuze ati: "Rero rwose ndwana nshigishira agakoma, burana n'amazi y'igikoma nshyizeho." Njye rero nari ntangaye. Oya, sigaho, sigaho. Ubundi mu muco nyarwanda bari aribo bo mu gikoni, nta muntu w'umugabo. Oya, n'umugabo mu rugo iwawe n'umudamu wawe sindi kumubona hanze. Ubu se wowe nta kuntu wagira gutyo ukamufasha utuntu? None chéri, ubwo nanjye ni nanjye urabyumva, nanjye ninkurirwa, nanjye maze kubura imbaraga, bivuze ngo nanjye uzansayidira, nanjye urute nawe ugiteka, si byo se? Cyane rwose, n'ibishyimbo reka adahari wabitoranya ukabishyiraho. Uzamfasha nk'uko uno mugabo afasha umudamu. Ubwo nanjye nibigira uko bigenda, bikagenda bigira gutyo gutyo, nawe ubu bivuze ko uzamfasha. So ni byiza kandi inama ziba zikenewe mu rugo, nk'uko tugenda tugenderana gutya, turajya mutwungura ibitekerezo twongere Oya, nta kibazo, nta kibazo. Ahubwo umusaza nyine yaryamye arananiwe, menya ntimuzagaruke ejo. Tuzagaruka nubwo tutamubonye, turamwihanganye. Nta kibazo, tuzagaruka. Twanihutaga tugenda tubasuhuze rwose. Sawa. Turenze irembo. Kambarenze irembo. Loveness, oh Loveness, turagukunda.